Mwazindutse. Mukomere. Komera mwene Nose. Yego. Na mwene Kajunguru se. Komera. Yaza. Nawe. Ariko imekere zaciye ibintu. Yego, nanjye mperuka Umwese kuvuga. ni inkunga yabazanye. Yego. Ase mutaba kudasanzwe. Muze icara. Yego. Akagongo. Kagongo kari kanyishe. Muze we kudica. None se turicara? Fure, andikira hano. Cya no hasi. Icara. Hasi nawe. N'agacaca. Cya no hasi. Yego. Aho. Cya wowe ko wari wicaye ukaba uryamye hasi, ibyo nibyo kubera. Hasi niho twamenyeye. Reka turashaka ko twicaraga ku misambi se. Wacu ni imisambi. Tuza nawe nkumve Sasa cyangwa muyabazi. Uri magufi tumaze dushima Imana ko twageze aho ngaho amahoro. Andasha. Cya mwaguruka. Muzera. Nkamwakubise muze. Inkoni yanjye. Inkoni yanjye buriya nzizewe. Ikibazo usengera. Bwana muyobozi rero, jya gusenga ntawe twabimenye me. Cya dusenge, dufashe rwose dufashe. Dawe uri mu isi, izina ryacu ridufashe n'ugu munsi. Tubone meceri. Ariko muze ibyo nibyo shenge. Ariryo sengesho si ryo kujya, none si mwaduhamagariye imice? Amen, amen, amen. Amen. Icara. Umva rero. Yego. Iyi nama. Rero abaturage, icyo nahakuye hano ngaha kugira twige ku kibazo twari dufite cy'inkunga. Hari amakamyo 15 bohereje mu Rwanda harimo imikino yo gufashisha abatishoboye. Umva rero, ufite ikibazo yagira akambaza vuba vuba kuko igihe tugihutisha. Yego muzehe. Inyama kutazivuze. Enye. Inyama. Ikinyama cyo ndakizaho mu kanya. Kuko inyama zinatera kanseri n'ibindi n'ibindi. Bwa kanyarutoki ko twaziryaga siriya kabagaho. Iyo miceri yagiye. Yagiye he? Bari kuvuga zaje ziri ku kagari. Ziri mu modoka. Yego rata. Zarakize nazo zisigaye Yego, zagiye. None izo miceri turazifata ryari? Miceri. Muramurumva igitekerezo ndatanga. Ahubwo se ubwo buri wese ni ibiro bingahe? Ibiro. Ndakurikiza ukuntu ndabona imiceri. Ari kugira byire mwa bantu mwe gutya muri kumureba, uyu ni igisambo. Ubu umuyobozi koko wabibyara. Reba urwo rudigi afite, ariko urwo rurimo ibiki koko? Kaze mbabwire. Icyo cyatumye abyibuha. Mwe murafata ikihe cy'umuceri? Umuyobo buyame abagahe. Inde? Buyame. Wasanga. Ubu koko wajyaye uriya mugore n'ukuntu ari mwiza. Ukuntu ari urunyanya. Ariko urubyiruko Baracyari abantu. Hano twaje mu nama, ntabwo twaje mu ubu nyirakwanga rushiki mwiza kubera ko ariko Mujye mugenda amamodoka rwose bazana waya. Yego. Nimba tugiye gutaha imiceri tuzazifata ejo, nibahaguruke dutere isengesho. Muravuga ko mwaje. Musezeraneho mugende. Mababa nadusengera ukuntu imiceri ziraba zimeze. Sengera umuntu. Nadusengera ukuntu. Mufate mu kagongo. Yeze kurinda abana we. Uzi kurinda. Uzi kurinda abana we. Uzi kurinda. Umuceri uzi kurinda abana we. Uzi kurinda. Abana we. Uzi kurinda mwana we. Uzi kurinda. Umuceri. Uzi.